Ngiye kubasuhuza inshuti bakunzi ba Family TV mu kiganiro makuru kibana. Ikiganiro makuru kibana rero kigizwe n'ibice bitatu: tumenye umuco nyarwanda, imyidagaduro ndetse n'iyobokamana. Rero ikiganiro makuru kibana twasuye abana bari hirya no hino, ariko aho ubu ngubu turi mu karere ka Kicukiro, aho twasuye abana biga umukino wa karate. Urabibona rero twabasuye, mugiye gukurikira ibice bigize karate. Ni umukino mwiza. Si ibyo gusa, twabonye n'abandi bana bakina basikete, turi kumwe n'umuterankunga ukomeye Magaze Sport Class, ari mu mukino wose ubwo mubona bakina basikete, bakina imipira yose itandukanye. Suhuza Akariza Gayera, suhuza abana bose bari Nyaruyenzi, bose mukunda umukino wa karate, mukunda ikiganiro makuru kibana kuri Family TV saa 5 kugeza saa 6:30 buri ku cyumweru. Mbifuriza Noheri nziza n'umwaka mushya muhire. Abana mwese mukunda ikiganiro makuru kibana, mukora siporo hamwe na Magaze Sport Class. Magaze Sport Class. Wow. Inshuti bakunzi ba Family TV, nk'uko mubibona aha turi Kicukiro, twasuye abana baba muri club, araje babitwibwire, kuko nababavugiye ahantu mukinira. Ariko nk'uko mubizi ni njye Uncle Tony Uwizeye. Uncle Tony Uwizeye, mumenyere ko mba mu kiganiro makuru kibana, tuba twasuye abana hirya no hino, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. No mu mujyi wa Kigali turi mu kiganiro makuru kibana, aho tureba ibintu bitandukanye, tumenya umuco nyarwanda, ubuvanganzo bwose bukaba burimo, tukajya mu myidagaduro, harimo abana baririmba, abana bakora siporo, tukajya no mu kindi gice cya gatatu cy'iyobokamana. Ubu rero twasuye abana barangaha mu karere ka Kicukiro turi kumwe. Amakuru ni meza. Witwa nde? Iyona Bitega Mariela. Iyona Bitega Mariela. Mariela. Ndabona umeze neza, agiye kwibwira abandi bana bari hirya no hino impamvu ki uri hano. Nihe mpamvu uri hano? Ni ukubera yego iyo umuntu aje nko kukwiba cyangwa aje gukora ikindi kintu kibi nyine, wamukubita, noneho ukahamagara umuntu, umupolisi akaza akagikubita. Kumwe n'abandi bana rero, abana batandukanye bishimye, bafite ibintu bitandukanye byiza cyane. Ahangaha rero turi kumwe n'abandi bana nabo bakunda umukino wa karate nk'uko mwakomeje kubibona hirya no hino. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ugiye kwibwira abana badukurikiye bari hirya no hino bakunda ikiganiro makuru kibana kuri Family TV saa 5 kugeza saa 6:30 ku cyumweru. Aha ngo twibwire. Banyita Muhoza Davis. Muhoza Davis. Muhoza Davis, kubera iki uri hano? Impamvu ndi hano, naje kwiga karate. Yego, waje kwiga umukino wa karate. Umukino wa karate ni akahe kamaro kawo? Akamaro, nk'urugero iyo uri mu ishuri usubiza ibibazo neza, kandi byajyana mu bizami ugatsinda. Ubasha nko kuganira n'abandi bana, ntugume mu bwigunge. Yego, ntugume mu bwigunge, nibyo. Ikindi? Ikindi navuga ku mukino wa karate, ni umukino mwiza abana bose nashishikariza kuza kwitabira. Ewe. Ati nabwira abandi bana aho bari hose ko bava mu bwigunge bakaza bagakina umukino wa karate, kuko ikina umukino wa karate ugufasha kuruhuka, ukagufasha gutekereza kure. Davis niyo nama ababwiye abandi bana. Nyuma nawe ugiye kutwibwira, witwa nde? Nitwa Bitegangarambe Ian. Bitegangarambe Ian. Ian, uri hano rero ufite ceinture, ndabona umeze neza. Umukino wa karate wowe ubona gute? Mbona ari mwiza, udufasha kumenya kwirinda, ariko ntabwo ari ukurwana, ni ukugira ngo wirinde ukanarinda n'abandi bantu. Icyo rero navuga ni uko abana baza bakayikina, ko bayimenya bashyizemo n'umwete, bose barayimenya. Nicyo nashakaga kuvuga. Ati yego, yani abana bose aho bari hirya no hino baze bakine umukino wa karate, kuko umukino wa karate ni umukino mwiza cyane, ni umukino ufasha buri mwana wese. Abana rero urabona ko umukino wa karate barawukunda cyane, kandi nk'uko mwagiye mubibona ni ibintu byiza cyane. Tuba turi kumwe na Magasin Sport Class, mbega badufashije kugira ngo tugere ahantu hose. Hanyuma Davis, wambwiye ngo umukino ni mwiza cyane kandi urawukunda. Iri shuri ryanyu ryitwa ngo iki? Baryita Mamaro Kicukiro Karate Do. Mamaro Kicukiro Karate Do. Nawe nibyo? Yego. Kandi ishuri ryanyu murarikunda. Coach wanyu yitwa ngo iki? Yitwa Claude. Jean Claude, mukamuhimba agasatsi. Ikintu yari Twebwe tuba dufite Sensei Claude, atwigisha cyane cyane muri combat. Noneho hari n'uwundi Sensei Ismael, abo niwe utwigisha, akunda kutwigisha kata, niwe ukunda kwigisha abana. Urakoze cyane. Uravuze ngo hari umu coach utwigisha combat, hari n'umu teacher utwigisha kata. Hanyuma combat wanyereka nk'urugero rumwe? Ehe, mugiye kutwereka. Murabona ko abana rero baba bagiye kutwereka combat. Urabona ni kurya biba bimeze. Ubona ko baba bishimye kandi babikunda, babizi. Urabona ko ni umukino mwiza cyane. Iyi rero ni combat. Yego. Ahangaha muba mushaka kwerekana iki? Hano tuba dushaka kwerekana uburyo, ni nk'aho tuba turi kwiga uburyo twakwirinda hagize nk'ikibazo cyatubaho. Ntabwo tuba turwana kugira ngo dukubite abana tumere nabi, tuba dushaka kwirinda. Yego, ni uburyo mushobora kwirinda ku buryo hagize umuntu uza uhita wirinda, ukaba uri update. Hanyuma ikindi gice cya kabiri atari combat, ikindi ni ikihe? Kata. Kata yo mwatwereka urugero rumwe, kugira ngo abana bari hirya no hino barebe. Yego. Ati ubwo ngubwo barabasuhuje. Yego. Yego, agace ka kabiri. Yego. Iyo tugeze aha, uraza ukagira Yego. Oh, murabona rero iki gice cya kabiri ni kata. Ubwo umukino wa karate ugizwe n'ibice bibiri. Igice cya mbere ni ikihe? Komite. Komite. Igice cya kabiri kata. Iyi rero uyu mukino bari kutwereka ni kata. Murabona ko abana babizi rwose, uri umwana uri hirya no hino, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengero bwaryo, ndetse n'aha mu mujyi wa Kigali mu murwa hano turi, urabona ko abana bakunda umukino wa karate. Mubyeyi uri hirya no hino rero, ugomba gufata umwanya wawe ukaganira n'umwana, ukamwohereza mu iri shuri rya karate ryitwa Mamaro Kicukiro Karate. Mamaro Kicukiro Karate Do. Aba bana rero ngira ngo abana badukurikiye, duhere kuri Davis. Karate buriya n'ikintu nari nibagiwe. Yego. Karate twigisha n'umuco. Umuco, yego. Urakoze cyane kuko no mu kiganiro makuru kibana tumenye umuco. Urakoze cyane. Ku buryo wita ku bintu byawe n'ahantu. Yego, n'ahantu hose uri. Ati nkita ku muco, ibintu byanjye byose bikaba biri ku murongo. Hari ikindi? Nakongera nkabwira abana ko bakitabira iyi karate, bakaganira n'ababyeyi babo bakaza kwiga karate hano muri Mama Davis. Ati abana ndetse n'ababyeyi nimuganire, mubakangurire kugira ngo baze bige umukino wa karate. Ni umukino mwiza cyane. Yego. Nk'uko Davis abivuze, icya mbere ni umuco, discipline. Noneho nashaka no kuvuga ngo ukina abazaze bose bashyiremo n'umwete, kandi usanga n'abantu benshi bakina karate bakomeye. Rero ndabwira ababyeyi, namwe mwakora n'abana bagakora, mushaka kuzana abana banyu kwa hari igihe bagira umuco nyine bakawutoza n'abana. Rero ni ikintu nashakaga kubamenyesha kuri iri shuri. Murakoze. Ati aba bana beza bakinira mu iyi club, ati abana nibaze bige umukino wa karate kuko bazakura byinshi, bazakura umuco, bazakura ikinyabupfura, bazakura ibintu byinshi, bazava no mu bwigunge, bamenye kubana n'abandi. Iburyo bwanjye hari uwitwa Ian, ibumoso bwanjye hari uwitwa Muhoza Davis. Turi mu mpera z'umwaka, turi kwegereje Christmas Day. Ubwo rero aho umwana Yesu atuvukira, ujye gusuhuza abantu batatu, harimo abana babiri n'ababyeyi bawe, nasuhuza abantu batatu n'ababyeyi bawe kugira ubifuriza Noheli nziza ndetse n'umwaka mushya muhire. Duhere ibumoso. Ndasuhuza ababyeyi banjye. Yego. Nkasuhuza na mushiki wanjye. Yego. Na barumuna banjye. Na barumuna bawe. Amazina yabo? Mama wanjye bamwita Mukagasana Mary. Reka tunamushimire yuko yaguhaye umwanya agatekereza ku iri shuri, akavuga ati reka umwana wanjye agende yige mu iri shuri rya karate kugira ngo azagire ikinyabupfura cyiza ndetse azabere n'abandi ntangarugero. Yego, urakoze. Na uncle wanjye yabigizemo uruhare cyane ko niwe waje kunangiza. Yego, Imana imuhe umugisha. Mwifurize Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Mbese Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Uzababere amata n'ubuki. Yego. Davis ati ababyeyi banjye ndabashimira yuko bampaye umwanya bagatekereza ku mpano zanjye. Diplome ubonye ukagenda ukora nk'uko uzi mu mashuri asanzwe umuntu akora masters agakora doctora. Navuga ko muri karate ubu ngubu kuba mugeze kuri dani ya gatatu naho mba mageze ku rwego rushimishije. Umukandara w'umukara ntabwo ari wo wa nyuma, ariko mu madani iyo utangiye umukandara w'umukara ubundi tuvuga ko aribwo uba utangiye karate, kuko utangira afata izo za dani. Ugeze kuri dan ya gatandatu aho baguhindurira uvanze amabara. Karate ni umukino udasaba imyaka. Ubu dufitemo abana bafitemo imyaka 3 kuzamuka, nta myaka tudafitemo, kugeza ku basaza bakuru. Dufitemo umusaza ufite imyaka 74. So ni ngo dufite ingeri zitandukanye. Karate rero ni siporo, ikaba imikino njyarugamba. Niyo mpamvu karate ifata ku myaka yose, ibyiciro by'ubuzima bwose, kuko ni siporo ikorwa n'abantu bose. Nk'uko nabibabwiye, tujya twakira abakinnyi buri munsi, buri munsi. N'uyu munsi twakiye abashya, tugira abakinnyi twakira buri munsi. Muri iyo myaka nkubwira irenze 18 nkinnye karate, ngenda mbona abantu bashya. Harimo abaza tugakomezanya, harimo n'abagenda kubera imibereho bakajya bakimura intara. Ariko karate ni umukino, ntabwo navuga ngo umuntu awukina mu gihe cy'imyaka iyi n'iyi, ni ubuzima bwose, kuko ni imyitozo dukora duhozaho, dukina buri munsi. Ubu muri iyo myaka nkubwiye sinigeze mpagarika na rimwe. Turabafite bakinnye, bagiye bakina ikipe y'igihugu, bakinnye amarushanwa atandukanye. Iyi club ni imwe muri club zikomeye mu Rwanda, ifite imidari n'ibikombe byinshi. Dufite ibikombe, uretse ko nko kubera Covid amarushanwa yagiye nkahagarara, ariko mbere amarushanwa akiriho twari dufite ibikombe bigeze muri 6. Hari ibyo twagiye dutwara bya shampiyona bisanzwe, dutwara ibikombe bya tugira mbere twageraga shampiyona ya Never Again, hakavaho iyo bita Ambassador Cup itegurwa na ambasade y'Abayapani, twagiye dutwaramo imidari itandukanye. Mbere na mbere karate ni siporo nziza, ni umukino umuntu wese umvishe karate mva ko ni umukino njyarugamba, ariko akamva na discipline. Umuntu wese ukina karate arangwa na discipline. N'abana dutoza usanga ikintu cya mbere ku mashuri usanga ari abana bifitiye confidence mu buzima busanzwe, ari umwana utsinda mu ishuri, kuko umwana ukora icyo twitukiramo ibi, tugiramo ibyiciro bitandukanye, tugiramo kata, kumite. Izo za kata rero, demonstration, gukora kata, ibyo ubona bari gusanga bari gukora inyuma yanjye ni kwiyerekana. Iyo mikino rero kwiyerekana, umwana ukoze kata kuriya kavana akajya, iyo ukoze kata akayirangiza, gufata formule mathématique mu ishuri n'ibintu byoroshye. So tubigisha discipline, nicyo cya mbere. Abantu benshi baba bazi ko karate ngo ari ukurwana, ariko ntabwo ariko biri, ni self defense in case. Mu Faransa aravuze ngo "Si tu veux la paix, prépare la guerre", ngo niba ushaka amahoro utegura intambara. Ariko twebwe ntabwo ariko bimeze. Usanga kuba umuntu akina karate, ahubwo uko agenda azamuka mu mikandara niko arushaho guca bugufi no kwitonda no kubana n'abantu amahoro. So rero warumbajije ngo niyo nama nagira abantu badukurikiye. Njyewe umuntu wese nkunda cyangwa se tuziranye mba nifuza ko yakina karate, kuko wabibonye physique dukora, ziriya pompage ni ibintu bisa nk'ibibabaza umubiri. Iyo ubashije kubikomeza, biragufasha kugira patience mu buzima, ukamenya kwihangana, ukamenya umukarateka ni umuntu udashobora kujyana ibibazo n'abantu mu buzima busanzwe, ni umuntu uba uri aho ngaho udafite ibibazo n'abantu. Ni siporo muri rusange, abasportifu ni abantu batajyana ibibazo n'abantu, ariko noneho by'umwihariko karate yo ifite umwihariko cyane, kubera yuko ni umukino, ni siporo dukora, tukayikora tuyikunze kandi tudafite ngo urayikina none ejo uzayivemo. So ni umukino mwiza rero, nashishikariza buri muntu wese kuba yayikina kuko iradufasha cyane mu buzima. Twe tubamo umunsi ku wundi. Uko nabigusobanuriye, uko ukina karate bigufasha ahubwo kugenda uca. Buriya uzarebe no mu buzima busanzwe, iyo ufashe ingunguru yuzuye amazi n'irimo ubusa, iyo ukubise ibomborana cyane n'irimo ubusa. Umuntu ufite ibyo azi ntabwo agenda abirata cyangwa abyerekana. Nk'aba bana baba bataranakuba tubatoza ko n'iyo yagize usa nk'uwageresa undi hano tukabimenya, turamuhana ku buryo bukomeye. So ku buryo rero bibatoza discipline mu buzima busanzwe. Kandi nk'uko mbikubwiye ngo urwo rugero rw'igunguru, usanga umuntu ufite ubwo bumenyi bwo kurwana muri we biba bimurimo, ntabwo yigenza, kubera ko nk'ubu yaba indi nakubwiye dukina amakomba, iyo turi gukina kumite nkina na mugenzi wanjye ubizi. Urumva Abanyarwanda ngo ntawusangira n'udakora, hari igihe nawe dukina akaba yankubita igipfunsi nkacyumva n'iki, ariko noneho uwo mubiri bya niya za entraînement zacu, ko ugenda uba trained mu buryo bwo gukoranaho, ugakubitwa igipfunsi n'umuntu ukora pompage 100, kugira ngo umuntu mu buzima busanzwe w'umusivili uri ku ruhande udakora uwo mukino yagukubise urushyi nta kintu mushwanyeho. Mu by'ukuri umubiri wacu uragenda ukaba trained ku kubyo expliquamo. Umuntu ashobora gukubita, nimba umuntu ankubita umugeri ku itama turi mu myitozo. Wo kunkubita urushyi nzumva ko mpunguye. Iyo ubifatanyije, umukarateka yafatanyije karate no gusenga, usanga ari umuntu ukenewe cyane muri sosiyete, kuko gusenga bimukora icyo bita ubwibone, noneho na ya siporo ya karate akora ikamuha kugira umutuzo muri we. So rero umukarateka navuga ko ni umuntu mu buzima busanzwe aba ari umuntu ukenewe muri sosiyete, kubera ko abakarateka usanga muri domaine yose y'ubuzima ntahatisanga. Mu kanya kahise aba barimu baza kubikoresha nabi. Icyo nagusobanuriye, karate ni discipline, nicyo kintu cya mbere tubigisha. Ahubwo biri contraire y'ibyo umbajije, kubera ko ababyeyi batuzanira umwana ari nk'abana bakurikirana, baba bashondana, yageramo hano umubyeyi we n'ubwawe ni ukwiherereza irita, akakubwira ati: "Se abana mwabahaye iki ko batakishondana, ko batabona hari icyahindutse?" Uko akora karate ayipuratika bimushyiramo discipline. Mu by'ukuri icyo muvuze ntabwo kijya kibaho. Abana bakina karate niyo yaje ari udashobotse, kuko iyi karate ikimaze, iyi club nabasobanuriye yatangiye kera, dufite umu maître mukuru utukuriye bita Sensei Niragire Samuel, yagiye akura n'abantu mu muhanda. Club yagiye ivamo abana bagiye baraba mayibobo, agatangira ari mayibobo mu buzima, tukamuzana ejo akavamo umugabo, benshi bubatse ingo barahari, twabaha ubwo buhamya. So rero ni ukuvuga ngo ikijyanye na comportement, caractère, navuga ko umukarateka mu by'ukuri ikarate urayikora, yarangiza nayo ikagukora, ikaguhindurira ubuzima. Yeah. Kugira mu ntoki ngwino cyangwa hari ibintu runaka? Nk'uko nabigusobanuye, karate ikinwa n'ingeri zose, abantu batoya, abakuru, nta myaka tugarukiraho. Icya mbere ni ubushake n'umutima uyikunze. Ariko no mu biganiro tujyana biragoye cyane ko niyo naba ndi mu rusengero cyangwa se ndi gutembera mu buzima busanzwe cyangwa mu bukwe, ushobora kuganira n'umuntu amagambo arenze 10 ngo mbure kumubwiramo karate. So iyo tuganiye rero, cyangwa se na caractère na comportement, imyitwarire, igihe umuntu akubona uburyo witwayemo akakubaza: "Se bite ko mbona umusportif ukora siporo?" Iyo ngize umugisha rero kuba umuntu ambwira ngo nkiniye siporo, mpita mukangurira ibyiza bya karate. N'iki kiganiro turi kugirana, nzi ko umuntu uzakibona asanzwe hari uko anzi. Nicyo kintu cya mbere vuba tuvuga ko abakarateka turangwa na discipline. Rero nimba mu buzima busanzwe uri umuntu udafitanye ikibazo n'umuntu uwo ari we wese, ijambo ry'Imana tuvuga ngo nimba bishoboka urwanye uruhande ubane n'abantu bose amahoro. Niyo nakubwiye ngo iyo umuntu akina karate akanasenga, usanga ari umuntu uri humble mu buzima, nta kibazo ufitanye na sosiyete. So rero hari ukuntu imico cyangwa se imyitwarire ugaragaza muri sosiyete ishobora kugukuriraho abantu benshi, kugira ngo esike nisanishe na kanaka, esike urashozwa n'iki, gute uwo witwara gutya, iki kibazo runaka kuki wagitwayemo gutya? Nkavuga ati probabilité nyinshi ni umukino nkina, discipline uma karate yamfashije muri byose. So navuga ko urukundo nkunda karate n'ubuzima busanzwe nkunda abantu. Rero umuntu wese ngira umugisha wo kugira ngo nganire nawe, mukundisha karate. Biragoye cyane ko umuntu nk'uko nabigusobanuriye yaza muri karate akazasubira inyuma, kuko niyo aje ari umuntu udashobotse, karate yo iramuhindura. Karate ifitemo ikintu mu by'ukuri nanjye ntashobora gusobanura, kubera yuko nta muntu tuzi wigeze unana n'uwo wazaga yarananiranye, karate yamushyiraga ku murongo. Kugeza ubu ntabwo nakubwira ngo hari umuntu watugannye ngo asubire inyuma, oya, ntawe. N'uwabaga udashobotse, ahubwo hamwe na karate, hamwe n'imyitwarire yaba asanzemo, kuko nk'uko nakubwiye ngo hari abo twakuye mu muhanda, utagira ngo dutoza abamayibobo. Iyi karate turi kubona mwabonyemo abantu basaza bakuru, abantu ba papa, ni ishuri nyine, turedika abantu, dufasha, turi kurerera u Rwanda. Mu yandi magambo, urabona abana abenshi bari kuva mu mashuri, ugasanga kujya mu bintu bindi bidasobanutse ku ruhande. Ariko tugize umugisha umubyeyi akatuzana umwana muri karate, nawe ubwe atuzana abandi abana twatangiranye ari abana bageze muri batandatu, barindwi, bagenda bazamuka, mfite abana 48. Kandi ntabwo mu by'ukuri njye bagiye kubaza, ni ababyeyi bavuga ati: "Nagize umugisha abana banjye ahantu bari aho." Uyu mwana ajya muri vacances, agiye mu tundi tunirwa mu mafilime amwigisha ibindi bitari byo, tugize umugisha akaza muri karate, tugira ibintu byinshi tumwigisha, kandi n'umubyeyi akabona résultat. Ntabwo navuga ngo mbere twabikoraga tukikora nk'ikintu kiri commitment, ariko nk'uko mubizi kuri iki gihe ibintu byose ukoze nta kirimo ntabwo ntacyo bigeraho. Ubu ntabwo navuga ngo ni umushahara cyangwa se ngo ni amafaranga agira icyo uvuga ngo hembwe, ariko kugira ngo bidufashe twashyizeho amafaranga ya inscription, tugashyiraho imyenda, kugira ngo kuko tugiramo udukoresho dukenera runaka. Ariko nk'uko nakubwiye, iyi nka Kigali Elite Sport Academy ni salle izaba yishyurwa. Icyo gihe ho biba ngombwa ko ushyiramo uwo remonta kwiyandikisha, tukagera 20,000, ugashyira wenda n'umusanzu wa buri kwezi, ubwo ni 30,000 umuntu aba asabwa. Urumva ko atari amafaranga menshi ushaka kugira ngo ufashe umuntu. Noneho umubyeyi akagurana turiya n'imyenda ubona twambara kimono, ni ibintu bitagoye umuntu ukurikije n'inyigisho cyangwa se n'ubumenyi tuba tugiye kubaha. Inyungu yindi ashobora kubonamo ni iyihe? Inyungu ni nyinshi, sinzi ko nazikurondorera nonaha. Nakubwiye ngo mbere na mbere ni siporo, biramufasha mu buzima bwa buri munsi. Nagusobanuriye ku bana uburyo bigira confidence mu buzima busanzwe mu ishuri bagatsinda, imyitwarire, caractère, buriya ni ikintu cya mbere, discipline niyo igenga ubuzima bw'umuntu bwose. So iyo umuntu rero abashije kugira discipline mu buzima, akagira imyitwarire mizima, agirira akamaro, yigira akamaro we ubwe, akakigira n'abo babana no ku gihugu muri rusange. Ni ukuvuga ngo nimba dufite abakarateka 100, ugasanga nta bakarateka barara mu kabari ngo basinze bari kurwana, ugasanga nta bakarateka banywa amatabi, ko ntabwo waba unywa urumogi ngo ukine iyi karate. Iyo ushyizemo urumogi rwose hari physique ushobora gukoresha ugahita witura hasi. So icyo gihe rero nimba leta iri kurwana n'ibiyobyabwenge, ikarwana nk'abo bano bana b'abakobwa uri kubona barimo hano, ntabwo bashobora gutwara inda zitateganyijwe. Ibyo ni ibibazo leta yirirwa ihanganye nabyo. Ibyo tubakoresha, usanga araba busy muri iyi siporo, mu buzima busanzwe tukamwigisha uburyo agomba kwitwararika no kwiyubaha. So ibyo byose rero navuga ko arizo nyungu cyane z'umuntu watugannye akuramo. Ibyifuzo navuga ngo ari ubinshobokeye, hari umuganga wanjye wankurikiranaga yajyaga ambwira ngo ko yari umunyamahanga, yambwira ngo indwara nyinshi yakira mu ivuriro rye ngo ni indwara z'abantu bafite manque ya siporo, kubera kandi bavuga ko bishoboye. Rero nkavuga ko ngewe binshobokeye buri muturarwanda wese akatugana bishobotse tukamufasha akabasha kuba mu buzima bwiza, kuko siporo ni ubuzima. Iyo wakoze iyi siporo, unywa amazi, ukaruhuka bihagije, uba umeze neza, ntabwo urwaragurika. Kandi siporo ni ubuzima, niko nabivuga. Hari ukuntu ibintu bikuryohera ukabuyoberwa, ukananirwa guhita ubisobanura mu buryo bwagutse, ariko siporo nasobanura ko iyi karate dukina ni umukino mwiza. Buri wese namukangurira ko rwose yatugana akagana ishuri. Turi gukina hano muri iki kibuga, ariko nabasobanurire ko dufite ishuri hano riri gukorera mu isoko rya Kicukiro, rizatangira amatariki 15 y'uku kwezi, iyo bita Kigali Elite Sport Academy. Ni uburyo bwo gufasha, hari ababyeyi batubwira ko bataboneka, ko dukora aerobic, hazaba harimo karate, kung fu, taekwondo, hazabamo discipline. Izaba ari salle iri mixed ya ikijyanye na martial art, ni centre niko navuga, ku buryo abantu bose batabona umwanya wo gukora, ko urabona abantu baba mu buzima butandukanye. Nk'ubu hano muri Mamaro twakoraga kuwa gatandatu no ku cyumweru mu gitondo, hakaba abantu basenga misa za mu gitondo nabasha kutwattendinga, ariko iyo salle izafungura amasaha 24, no izafungura iminsi 7 mu cyumweru, bafungura hariho séance ya mu gitondo n'iya nimugoroba, même no ku manywa izajya iba ifunguye. Hari abarimu babihuguriwe bagomba gufasha abantu. Urumva tuzashyiramo ibyo bya aerobic bino mwageze kubona twabanje gukoresha abantu umunsi, babona ko byahuye na kafi, ni siporo rusange, ariko abantu baratugana bakaza tukabakoresha. Ubwo niyo mpamvu nidushyira ya salle abantu bakitabira, tuzaba tubafasha kugira ngo no mu buzima busanzwe ibintu by'indwara za hato na hato, mbese nagusobanuriye muri rusange siporo icyo akamaro kayo. Ubwo niyo mpamvu turi kwagura ibikorwa byacu, tugiye Mamaru irakomeje nka Mamaru, ariko tugashyiraho na Kigali Elite Sport Academy, izaba ifitanye partnership na Mamaru cyane ko n'ubundi abatoza batoza Mamaru nabo bazatoza muri Elite Sport Academy izaba iri gukora muri iyo salle. Mwakoze cyane, nanjye ndabashimira Family TV, mwakoze cyane kutugana, Imana ibahe umugisha. Inshuti bakunzi ba Family TV, televiziyo yanjye, televiziyo yawe, televiziyo yacu twese, reka shimire buri muntu wese aho ari hose twabanye mu kiganiro makuru kibana kuri Family TV ku cyumweru saa 5 kugeza saa 6:30. Reka nongere shimire cameraman twabanye David, umucameraman ukomeye cyane, reka mushimire nawe wakoze.